Titi Brown nyuma yo kwigira akana keza, ayowa, ahise amwegukana da. Koko se? Yego koko nibyo. Titi Brown akimara kubona Nyambo yahise ajugumira. Nyambo nawe akimara kubona Titi yaravuze ati: "Uyu musore uzi ko wagira ngo ni umwe wo ku bwa Yobu? Mbega umwana, nta menge afite, mbega umwana, mbega agasize, noneho uzi ukuntu aberwa na ordinaire, Mana we!" Titi Brown yaravuze ati: Umukobwa mwiza udafite inenge, umukobwa uberwa n'igitenge, nkunda iyo ukubise agatwenge. Icyo nifuza ni ukubana nawe, icyo nifuza ni ukubyarana nawe, icyo nifuza ni ukusangira nawe, icyo nifuza ni ukuzabana nawe akaramata. Icyo ndiye tukagira icyo, icyo unyweye ukanywa icyo. Icyo nifuza kandi kiruta ibindi ni ukubyarana nawe, nkabyara umwana usa nkawe. Ese Nyambo, mbwira, urabyemeye? Mbabarira umbwire.